Umugani wa Bakame n'impyisi. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa n'uko Mpyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira Impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera, bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira bikajya bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuti burahagarara, ariko Impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazindukwa no kwa Mpyisi iti: "Yemwe muraho abo kwa Mpyisi?" Mpyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihanganira arikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye ntibadusigira na busa." Ubwo Mpyisi igwa mu kantu, mbese isa nk'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko Impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka iyibwira ko izayishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi yororeramo amafi. Amafi amaze gukura, Bakame ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi Impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame iyakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza Impyisi. Mu mwanya mutoya Impyisi yari irimo ikomba imbehe, irangije iti: "Mbese shahu Baka, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cy'amafi, irayibwira iti: "Ugende ufukure icyuzi nk'iki, amafi azizanamo." Warupyisi igeze imuhira sinakubwira, irimbagura umusozi wose mu mwanya mutoya, maze iyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yayirakariye cyane. Igezeyo Bakame iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka, kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira urutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi genda utemagure insina zose, amakakama azivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzayasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeyeho, maze ururimi ruratabuka, inkanka zenda gucika. Umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita iyifata iyishyira muri wa mufuka ngo ijye kuyiroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yirukanka. Ingeragereza kunyura hafi ya wa mufuka, Bakame ati: "Uraho ngeragere we?" Ngeragere nayo iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, byihorere. Ubu banshyize muri ino ngobyi ngo bajye kunyimika nk'umwami, njye ntegeka inyamaswa zose ziri muri ririya shyamba rya hariya hakurya. Nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara ariko njyewe ntago mbishaka pe, ndabibabwira ntago babyumva." Ingeragere iti: "Tishyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo koko? Tireka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwanga, ariko nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira iradanangira. Irangije iti: "Reka njye kuguteguriza." Muri ako kanya Impyisi biraje, ibatura umufuka ngo girigirigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenya yariye iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka Mpyisi sindi Bakame, shyira hasi nigendere." Iraboroga cyane ariko Impyisi ntiyabyumva, ahubwo ikayisubiza n'umujinya mwinshi iti: "Dore igihe wahereye umbeshya, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi wawe ntarengwa ni uyu nguyu." Iragenda no mu manga ngo po! Geragera iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira amafi ya Bakame no kwinywera kuri ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba itarabukira kwa Bakame, isanga Bakame yidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi, irimo iroba amafi yo kwirira. Bihehe igihinguka, Bakame iba yayitanze kuyibona. Bakame iti: "Warupyisi, Warupyisi, ntunyegere. Ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegerana n'abapfuye bavuye ikuzimu, kuko nawe wahita upfa." Impyisi irumirwa, igira ngo Bakame yazutse, ishya ubwoba itekereje ko wenda nayo yahita ipfa. Irirukanka cyane irahunga, izinukwa no kuzongera gucudika na Bakame. Si njye wahera, hahera umugani.